yagenaga yunami ariko kuna murumva n'ubusaza oya ukuna natinya kujya mu rutoki rwe agenda nunamwe uri kwa mitekereje n'ambara kagiraga eh ni ubwoba ngoherera icyo giye babika mu bwoba uziko ni cyatsi cya vetive utatirwa kugikoraho ngo ngo ari kukureba aho wasaza wago muri kariti ahantu yateretse ubwatsi bwe nanga ishobora kwiyoberamo uvuga ati rageramo irahera muranye mfiremo ubu ngo biragenda bicika kubera ko abari gusaza ubu n'abasirimu n'abasaza abasirimu basirimutse ibintu byo byo ibintu byaracitse azi ko ari umuntu warebaga mu maso kavuga kuti mana undindire muri izi nzira oya urumva utimitekereza uriya musaza yabaga sinziriye imbaraga ari nkeya ari kurutokirwe ama pera yagiraga n'amapera ukabutakorosinga icyatsi cya vetive musaza yitwa gandera nakaritsi babura buri karitsi yaba irimo nk'abiri cyangwa ariko yaragize kujya kumwiba naragiraga inyana hafi yiwe iwanyu baribaga nawe ukajya kwiba hano oya naramucunze ibinyamunyu by'iwanyu barabicaga ukajya bajya kwishumbusha ibigori by'abaturage ntabwo nagiye kumwiba igitoki ntabwo nagiye kumwiba igitoki uburyo bw'igigori habagamo amapapayi mu rutoki rwabagamo munsi y'inzu ye habagamo amapapayi ari no kuzazira ubusa ipapayi habagamo amapapayi atukura papayi urabona hari amapapayi abatukura mo imbere apana ari jone kamwe kwa padi imi imbere wareka tugasanga imbere imbere ajya gusa n'umutuku apana rya jone akaryo wakubirera amapapayi none ndamucunga ndabwira kuri umusaza kwa na mutinya nka ntamonya soko uyu munsi ngize nka saa yine uri abana baragira inyana inzara ni ya saa yine ubundi urububa noneho ndamucunga ndavuga ntiyanze ukunda araje gusoma uvuga ariko tekniki wagendaga wari ububye nanyuze inyuma y'inzu ya ububa ariko gakye gukandagira kugira ngo atazakandagira ku majaga system ya kai harvest ubundi agendaga na yubu ndagenda gutya gakye ndavuga reka banze nunguruke mu nzu ye ndebe karimo ndamurunguruka agiye kubona mbona akaguru ikirenge gutya ikirenge guhegera gusenguka cyo guhingwa gutya ku muryango kumba ari kugona ninjiye no mu nzu y'umucaho mfata ubuki yari ibanaga wenyine abuki ndaburya amapapayi ndamanura abonye ibyo bintu byakira kabisa nakaritse ubu wasaza ariko abantu baramutinyaga aha reka twikomereze nizera ko mwese umeze neza cyane ubwo nawe ufite watinyaga iwanyu be wanyu se mwatimwe n'umeze mute naramutinyitse tuyena nuko akari no mu cyaro kibi cyane kindi cyaherera abandi ntihabaga hanabona ariko ibyaro barabicanye leta yarabicanye n'amasaha amasaha uburiri aya masaha siyo mpamvu se wagize agasanyi nawe ushonje amasaha waguri mu buriri saa kumi n'ebyiri na makumyabiri are wabuga uryamye byari mugoroba buryaga saa kumi ubu saa sita z'ijoro ahantu hose haraka ibyo se byakongera kubaho muri karitsiye rero twatinyaga yaturanye n'ikigo cy'amashuri nizo primaire nitaga se gisibere ati ntabwo batandukanaga n'ibiti by'amacunga n'amapera nawe ntiyarebaga ariko kugira ngo uzajye kumurira ikintu wabaga ubizi ko yagiye kandi atabona tumutinya koko wenge uyu mutunyu ubitekereza ko barabasaza bagarisitara nta hantu baburaga muri karitsiye zabaga risitara kare barahabije abantu kumbi nta n'urutege bigirira aze beri ko yabavumbuye ubwo ntihari yabazengereje nabivumbuye vuba abivumbuye asubiye cyane ko ikibivumbura nge nari mbazi wano nawe bibagaho eh urabibaga nta kibazo wabiryaga ibyabo aya nagenda umunyabwo bakuva kera waryaga ibyabo ariko ngenda umunya bagiraga ni inama mfite za yewe ubundi nyina ari umuhanga mu gucungira bagiye kunyona abanyonyi nge baranyitabazaga mu rwego rwo kubacungira isiri ninge muntu wari uzi kurema isiri ya mbere byagenda nawe ukabigaye niwumva nigize nk'inyoni ugende amasigamana arabaje twiganire twumve urabivugaga uti gutanga isiri ndakuze mwana ibyo bintu bireka njye muntu wacuza amasiri menshi vuga nk'iryo wibuka umunsi wari wagiye kubafata ugatuma n'igihe twabaga twagiye kuvoma kure utubido naratumenaga ndi kuvuza ingoma yo kubabwira ati hari umurishyo navuzaga bagatabimenya ndi kubwira umunyoni ati gumamo terura byinshi hakaba n'undi mpindura nkamubwira ni kabashye n'ibyo wari umaze guterura bireke wigendere ukize amagara karaba arifa ka bagabo ndanamusuhuje arifa kera ari umwana yaratereta buriya agira akavugizaga bagiye gusura umukobwa iyo nkibutse iyo mubonye buri munsi ndakibuka urabona umunsi umaze kuntuma amakabaro akaba hasha ati kanjyanire ngeze iyo ndamwigana ikivugizo nkivugiza kabiri gumba kivuza gatatu haza musaza we
ntizakubonye. Yakivuze ko umusaza yaramuze imisa muhiga. Yaramuze. Utabwira ko wakuziritse ku miyenzi. Ibyambayeho reka tubyibure, reka dukomeze. Ukanayikubitwa. Uyu mugoroba rero aza kuza kuba urimo. Ehe, siri yakwicisha uyitanze nabi. Urana wamaniye ko nubu bavumburira. Isi urikora nabi barakumanika. Arifu yavuzaga gatatu ngiye mvuza kabiri. Wowe hamagariye ikije. Turaza kuba turi kumwe na Gorilla Games muri ikiganiro Messenger Transport and Clearing Company Limited, Mango 4G Kibogara Polytechnica Gia de la Pepa, Sato Rwanda Dahabushiri na Destin Art Media, Mkano Property Agency na Rwanda Form, Kinazika Sava Prati na NBG, Bismarti na Ecobank, Perfect Technologies Limited na Inzozi Roto, Action Driving and Language School na Tekino, CNV Smart Cowash na Canary Price, Amazing Tools Company Limited na Macheya, Agasuruko Tangawizi, Beni Huzani, you know, no music in Chokuriki. Inyama, what would you put Chakuriki in the Mamma? Imboga was it, Imboga, was it a Kaboga? Kaboga Kabis. I can't go to the house. Akavuga kose wakwifuza ni kwa Hassan. Hari gusara hari umwe atagize izindi zo zarazifite. Ubwo urugo rumwe rureke rugumane. Rwijyanire. Si Hassan ni Hassan wabyumvise. Rwijyanire. Ari rureke rwijyanire. Hassan ni hejuru cyane. Hassan nta kintu mwavugana kuri urugo nguru. Afite amafi. Ngiki? Meza yanda. Ya yandi bifatira. Ya yanda bagufita n'amahano. Uragenda ukiro biri ushaka. Ya yanda bifita n'amahano yusana rafite. Wo ngo biramusaba no. Aga kwavuze. Tukwavuta tumeza araba dufite. Aragukura tikara kamahano ni gushaka. Hano kwa sani kimironko hawo munsi zo cyangwa ruguri soko hasa no umuntu mubi cyane yambwiye ati Benjamin ngewe mweme ijwi rye nzumba rya saraye ryaboze supa azabyirengera ajyaza kabisa nakuragira cyo uce guhera uyu munsi utangaje ko mbaye carnivore oya ko shono kurya ibindi aje bane oya igihe waririye ibindi birahagije hindura nta kibazo igihe waririye imyumbati n'ibijumba wahinduye ukarya n'akandi kaboga koko ukarya kaboga gerageza uwo nk'indare Hassan afite utuboga hariya afite inyama zose byaterwa niyo ushaka kurya amafi ubwo ewana azitwa ngo ni za kapiteni terapia none navuze ni ngiye kuzagiza amagi twa kapiteni terapia yesu burya gahunda zimeze katukigira ku muzayi twa